Noneho ndapfuye we, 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 kaka yabivuze we, baranyica, baranyica. Se ndagaye we, se Davide we, Davide we. Mukecuru, kuki umbeshya, kuki umpisha amakuru? Amakuru ki? Njyewe ubushize buriya mwarimo zirangwa, njyewe ngo Mateyasi ngo mba nasinze, njyewe ndamedita we. Kuki ubushize, kuki mwambi we n'umukobwa wawe ibintu mwankoreye, kuki mumpisha amakuru? Mwamuzi ko njyewe Mateyasi mba ngendagenda nkafata rimwe ariko nkakurura amakuru. Gusa ayo makuru uzi ko ari ukuri? Ni ukuri njyewe Mateyasi murambona uyu munsi murambona. Baba we. Hamagara iyo ngegera ize hano. Gira vuba. Hamagara iyo ngegera. Rwanyenduwe. Karine. Agusha ishyano. Hamagara ingegera ize hano. Karine. Mana yanjye. Manzi umukobwa ntabwo nzi iyo yagiye. Ari he? Ntabwo busize ubuze ngo ndahamagara Karine reka da. Ubwo ntabwo uri bubimbwire koko? Ubwo ntabwo uri bubimbwire mukecuru? Ibi biki mvuga? Ibyo uvuga ntabwo bizi. Amakuru ujya umpisha. Ndumva ntayo nzi pe. Iyo nshuro ibaye yakangaye mukecuru. Njyewe narakoroheye. Maze wowe narakoroheye. Ubu uranangiye koko. Njyewe narakoroheye. Ase kutangiye kare, ubu birageza amasaha nk'atatu umeze ute? Njyewe narakoroheye mukecuru, njyewe narakoroheye. Uyu munsi kuri iyi nshuro uri bubimbwire neza. Wowe woroha, wowe n'ukuntu nkuzi woroha. Ko nakubujije ngo witwara neza ubu ntiwanze. Uri bubimbwire neza, mumpisha amakuru. Ariko njye ndabona noneho wari wamwe amavubi, noneho ndapfuye. Njye mwarambonye, murambona njye Matiyasi igihe nakoroheye n'imyaka 40 tumaranye. Dufite n'abuzukuru. Njye mbona ariko usamwe nta gihe. Hari amakuru wampishe. Ayahe ariko yavuge ajya ahagaragara. Njyewe n'umwana w'umukobwa wawe, uriya mukobwa wanjye w'imfura, narabasanganye kandi mwampisha amakuru. Usigaye. Nese twayakubwira gute uza n'induru uza wasinda? Urumva ko arahari, urumva amakuru arahari. Mumpishe. Ntawamenya kereka utuje tukabanza kuyakubwira watuje. Wowe turakubwira ikintu ukakiriranwa mu kabari. Umva mukecuru, ngiye kugira ngo ngiye utazambonamo injiji. Haguruka aho ngaho kuri iyo ntebe nkwereke. Ntabwo mpaguruka noneho. Haguruka niko nkubwira. Akuze uyu musaza. Haguruka se. Nawe gapapa Karine we, umukobwa wawe yagiye. Donc, mana, koko turashize. Dore n'indi myenda aho yayitaye. Ubu Karine niyo twumvishije. Wiki? Uyu ni umusanze mu cyumba cye. Dore n'undi ngutoraguye aha ngaha. Haguruka nkwereke. Muze ntabwo mpaguruka dore igihe wampeye. Njyewe mwabonye ngo twebwe tuba tutazi ibintu. Ase uyu musaza ndakukizwa na mana yakira. Umva. Twebwe turamedita we. Ngo reba aha kuri iyi. Aha handitse ngo iki. Kugira ngo njye menye ko ngemba ntasinze. Yewe ndakubwiye njye Matiyasi. Ndakubwiye ngo aha ngaha handitse ngo iki, handitse ngo papa reka inzoga maze ugure sukari. Ubu njyewe urabona kugiye Matiyasi ngemba reba Matiyasi njyewe ndamedita utazambonamo ikintu kikigora. Urumva? Nyine bino ndabona ari iby'inzoga. Byanditse ngo iki? Karine banza yatwumvirisha ibyo twavuganaga. Uyu mukobwa yagiye. Ubu yagiye abakobwa bako. Inkono yasize ku ziko. Yewe papa Karine. Yanapfubye n'imbabura yazimye. Ubu turazibambwa tuzerekeza he? Wabyumvishe wa mugore we? Ariko mbyumva iki mbyumva? Njyewe ndarambiwe, njyewe Matiyasi ndarambiwe. Ndarambiwe. Njyewe ndarambiwe. Ngaho basi icare. Reka nicare ariko urabimbwira neza. Ako se ko ndashaka kurwana. Numuza n'iki gikuta. Ubu mwarambonye, mwaramboneranye. Waramboneranye mukecuru, waramboneranye. Ariko ubundi. Ngewe reka tureke n'ibyo ngibyo. Kagashyano kari hehe? Kagakobwa kawe mwererwa mwererwana. Bana muri shyushyuri. Agashyano si umukobwa ni agashyano. Papa kari ubu turazibambwa tuzerekezanye. Ariko wa mugabo wereka nkubwire, ndeba hano papa kari. Noneho ntabwo mwubahuka uyu munsi. Papa kari ni wowe byose wabiteye. Kutubwira nabi, udutoteza, ndi muzima. Ahubwo wowe reba umaze iminsi unoteza, none umukobwa wanjye umugize ikirumbo. Urimo urasaza nabi. Nta soni. Uku ni ukuvuga nabi kwawe. Nkubita imyenda. Ibitenge ntabwo ari njye nabikuguriye. Wamaze papa kari, wamaze nanjye nabyigurira byavuye mu mitungo y'iwacu. Asani yewe rwose ntabwo ari ukukubaho. Ariko papa kari reka nkubwire wongere unabisubiremo. Njyewe uramunzanira uramunyereka. Uzi ko arinda asigaye arinda yari. Umwana wanjye uburiya buraya yabukuye. Wasanga ari we wamumwigishije. Aka kanya umwana wanjye abaye indaya. Muzane hano. Munzanire hano cyangwa asubiye reka mushaka. Diane wa akubakaga kagiye he? Iyo utarambwiye nabi. Ko none uneye agahinda. Namaze papa kadi, namaze noneho uyu munsi bibukubishaka. Ubundi ubaye iki? Yewe umwana wanjye aragiye kubera induru yawe, kubera guhora unoteza. Umwana wanjye yagusaba ibyo agusaba ntubimuhe. Ni wowe utumye agenda papa kari, ntabwo turi bukiranuke. Base wangabanyije urusaku nkitaba telefone. Indi njyewe ntabwo ndi buceceke niwashaka uhunga. Uyu munsi noneho baravuze ngo umugore yarakaye ngo satani ngo niba amanuka akagira ibiki. Papa kari reka nkubwire. Mukecuru urumva ibi ni iki? Ushaka kwica mama? Naguma hasi nawe jya hasi. Ubu koko ruraza kumera gutya. Mujya hasi. Ndabafurumye nk'umusaza. Mwana wantabaye we. Ndabafurumye nk'umusaza. Umujinya mfite n'agahinda. Noneho uyu munsi ukora icyo ushaka. Nkora icyo nshaka. Ariko koko urahaze. Nibyo urahaze. Unzaniye inda ngo uratwite. Muri gahunda mfitanye nawe kubyara twarabihagaritse. None ngo umukobwa wawe aratwite. Niba uri kunyinisha wagiye gukinisha nyoko kahari. Papa kari nkuzaniye inda. Narakubwiye ngo hari umunsi usiba kurya. Niba nasiba kurya. None niba nasiba kurya bivuze ko dukwiye gukuraho kubyara iyo ugura prudence ukajya uzirarana. Ona pimaze iki? Imaze iki? Nawe uzayigemo. Urimo k'imyaka ingahe? Nyine urimo k'imyaka ingahe irakuba? Wewe wazayigiyemo. Umugore mbabarira nuneshe umutwe nakubitiza isa. Yewe ubwo noneho mu nzu turambikana. Turambikana papa kari. Banyita umwana. Urumva? Muze ubu rero kugeza ubu turagufatanya niba ari Muze abakecuru ugiye kwitesha agaciro. Umva. Ugiye kwitesha agaciro muze. Akuzu nani? Ariko oya anda hano. Yewe nza. Ariko aye urahaze ni imiti yanjye disi. Aye murahaze ariko nimba ari akagambane kanyu mwabimbwiye mukareka kunesha umutwe bigeze aha ngaha. Hari ingingo mfite. Ngo umukobwa wawe aratwite. Atwita utwita ute? Twita n'ubundi narabyakiriye. Uranyumva neza? Ariko watwita ate? Noneho ngo ninjye nabiteye. Nta soni ariko ndi inyamaswa mu rugo rwanjye njyewe. Izo nyuru uri kunyurira ngo ndahaze. Jewe ndakubaza jewe ndi inyamaswa mu rugo rwanjye njyewe. Ntabwo nta ngingo mfite za harya ngo ni iby'iwanyu ngo nibyo nagiye gutora. Nibyo uhora unyurira buri gihe. Ariko uzasohokamo. Njye ndumwinjira mu rugo rwanjye njyewe. Oya ndakubaza ndumwinjira. Narakurongoye. Warandongoye cyangwa narakurongoye? Ahubwo ntabwo ndongora mu ijoro uko bwije nuko bukeye. Kuki uba uvuga ngo inda ni iy'abantu? Ni wowe uba wabiteye. Nta n'isoni uba ufite ariko. Wa mugore uba muzima. Yewe narakoroheye. Ku buryo unkubita ibitenge nakuguriye njyewe. Byamaze. Yego, ariko nzabikwereka ko nangana nawe. Nzabikwereka ko nakurongoye njyewe. Nubundi urwonyisha ntabwo rworoshye. Kansiri, vuga mbikwereke. Vuga mbikwereke. Nakubwiye nti. Oya bivuga mbikwereke. Kora ibyo ushaka, dore ndi hano. Kora ibyo ushaka. Umwana wanjye aratorongeye. Noneho naromewe. Aratorongeye ninjye umutorongeje. Ni wowe wabiteye umugurira ariya amatelefone. Mva mu maso. Ni wowe wabiteye. Mva mu maso.